Amen. Amazina yanjye nitwa Nzisengera Gaspard. Iwacu ni mu Burasirazuba, mu Karere ka Ngoma, mu Kagari ka Sakara, mu Murenge wa Murama. Ijambo ry'uyu munsi bafitiye riravuga ngo: "Mbese ahakwiriye gusengerwa ni hehe?" Mu gihe cya kera, ba sogokuruza bacu basengeraga aho Imana yababwiriraga aho bageze. Urugero ni nka Burahamu yasengeye i Heburoni munsi y'igiti cya Mamure, avuye mu gihugu cy'iwabo Uri y'Abakarudayo. Hanyuma rero noneho undi ni Yakobo, igihe yahungaga mwene se Esawu, ageze i Beteli, naho akiranira na marayika kubera yuko Imana yabanye nawe. Aravuga ati: "Aha hantu hashinga ibuye," kugira ngo aze yibuka ko yahavuganiye n'Imana. Nawe muri uyu munsi ushobora kugira aho uvuganira n'Imana, ukahashyira ikimenyetso. Amen. Hanyuma rero Yesu nawe mu Isezerano Rishya yaje guhura n'Umusamariya aho bitaga Isukara, ubu ngubu akaba ari muri aho bita Napuruzi, muri gihugu cya Israel, cyangwa se akaba ari muri Palestina, mu ntara ya West Bank. Aho ngaho i Napuruze cyangwa Isukara muri icyo gihe cya kera, aho Sukara niho hari iriba rya Yakobo. Yakobo rero yari yarafukuye iriba kugira ngo ajye ahuhirira amatungo ye. Noneho ikiganiro Yesu yagiranye n'uwo mudamu, intumwa ze zari zagiye kugura ibyo kurya mu mujyi. Nuko rero noneho Yesu aganira na wa mugore, amusaba amazi yo kunywa. Amusabye amazi yo kunywa, aramubwira ati: "Kuri uyu Muyuda nkaba Umusamariya, dusangira gute?" Yesu aramusubiza ati: "Yaba wari uzi ugusabye amazi, nawe wamusaba ay'ubugingo, kuko uwunywa aya mazi wese azagira inyota kandi azagaruka hano." Ati: "Ariko uwunywa ayo nzamuha nta nyota azagira." Yesu, Umusamariya aramubwira ati: "Wampaye kuri ayo mazi kugira ngo ntazagaruka hano." Ati: "Rega no kuza kuvoma hano naho ni kure." Ati: "Genda ubanze uzane umugabo wawe." Aramubwira ati: "Ko nta mugabo ngira?" Ati: "Ubivuze ukuri, wari ufite abagabo batanu, n'uwo wararanye iri joro nawe si uwawe." Ati: "Ko Mesiya ariwe uzatubwira byose, none ibi ngibi wowe ubimenye ute?" Ati: "Si we muvugana se?" Ati: "Ni jye Mesiya." Muri icyo gihe rero ntabwo abantu bari basobanukiwe na Mesiya, ariko noneho Mesiya yigaragarije uwo mugore, aramwibwira ko ari we Mesiya. Ati: "Mugore, nyizera." Ati: "Se none ko Abayuda bagira ngo ahakwiriye gusengerwa ni Yerusalemu, nanjye nkagira ni ahakwiriye gusengerwa ni Gerizimu kuri uyu musozi, none mwebwe urumva bihagaze gute?" Yesu ati: "Mugore, nyizera." Ati: "Igihe kirageze, ndetse kiraje, ubwo abasenga by'ukuri basengera Data no mu kuri, kuko ashaka ko bene abo nyine ari bo bamusenga. Ashaka ko bamusengera, abasenga bose basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko ashaka ko bene abo nyine ari bo bamusenga." Bikaba biboneka muri Ubutumwa Bwiza bwa Yohana, igice cya 4, uhereye ku murongo wa mbere nko mu murongo wa 22. Havuga ibyo ngiye guhera ku murongo wa 22 kuzamura, havuga ko abakwiriye gusenga bose basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko ashaka ko bene abo nyine ari bo bamusenga. Nuko rero natwe muri iyi minsi dukwiriye gusengera Data mu mwuka no mu kuri. Ntabwo ari mu rusengero cyangwa mu butayu cyangwa ahandi hantu hose, ahubwo ukuri ko kukurimo n'ijambo ry'Imana wamenye, kandi ujye ushingira ku Byanditswe kugira ngo ubashe kugira gusenga k'ukuri. Nuko rero ubutumwa bwanjye nari mfite bwari ubwo.